ariko wasetsa Rwanda oya waya sigabanya usa n'ababaye Rwanda yewe Rwanda Rwanda oya waya urazirikirwa naho ntibaba bo bana bawe Rwanda oya waya urazirikirwa naho ntiyaba nyamweru Rwanda oya waya uhetse ababyeyi kandi uhetse ababyiruka Rwanda Rwanda oya waya uhetse izo mfubyi kandi uhetse abapfakazi Rwanda oya waya uhetse abakecuru kandi uhetse abakambwe Rwanda oya waya njyewe ikirwanda wowe nturora Rwanda Rwanda oya waya nyamara ariko Rwanda nyamara ariko Rwanda nyamara ariko Rwanda jya wumva umuhanano nyamara ndi wowe Rwanda nakwicara hasi ntashaka igisubizo ntagenda ikirere ntashaka igisubizo nakibira uruzi ntashaka igisubizo kibakwiriye bose bakareka ko gahinda bakareka imiborogo bakareka kuba imbata bakareka ku kanyaro bakareka izima ryabo bagacira akarungu bakareka izima ryabo bagahinduka intore zibereye u Rwanda ahamagara uri amutoza urukundo ahamagara n'uyu nkamubuza kwirata ahamagara bose arakoze cyane Jean Baptiste Byumvuhore ati abo bose banyarwanda nabahamagara nk'abatoza kuba intore zitari nka ziriya zo muri FPRDMI zangije iryo zina nk'uko interahamwe zari zarangije ikinyarwanda cyiza cyane gikubiye muri iyo nyito nyamara ndiwe rero ya Byumvuhore rwose irasobanura byinshi cyane kandi ifite ikivuga muri bintu bikomeye turimo nk'abanyarwanda mu byatubayeho muri ya myaka za 90 by'umwihariko umwaka w'1994 radiyo ishaka ijwi rya Rwanda Freedom Movement ivugira i Washington DC dufite saa 8 z'amanywa n'iminota 7 isaha i Washington DC tukagira saa 2 z'ijoro n'iminota 7 isaha z'i Paris i Buruseli ahandi mu Burayi bwo hagati ndetse yewe n'iwacu i Kigali maze iminsi mbikosa mu biganiro bitatu nagiye sinari nabonye ko nyine turi ku isaha imwe na Kigali bityo rero noneho nkosore turi saa 2 z'ijoro i Paris i Buruseli n'ahandi mu Burayi bwo hagati ariko tukagira n'iyo saha ya saa 2 z'ijoro zirenzeho iminota 8 birumvikana iwacu i Kigali uno munsi turi kuwa gatandatu tariki 28 z'ukwezi kwa kane ukwezi kwa Mata umwaka 2018 nkaba ngiye kubagezaho ikiganiro hano ngize ingorane gatoya nkaba nizere ko muriho munyumva ariko ndabyumvira ndi buri byumvire kuri Theogene Rudasingwa ngiye guhamagara mu kanya turi ko muri kino kiganiro
turi kuwa gatandatu rero tariki ya 28 Mata 2018, ukwezi kwibutsa abanyarwanda amakuba yabagwiriye uroye bose rwose nta numwe. Ikiganiro tugiye kubagezaho tukaba twagihaye n'inyito Theogene Rudasingwa aratanga ibitekerezo ku gitabo cya Judy River. Muri kino kiganiro mukaba muri kumwe na Joseph Ngarambe, kandi muri kumwe nyine nk'uko maze kwibwa na Dr. Theogene Rudasingwa, akaba na perezida w'ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement, ndetse nkurikije no kino gihe turi muri kamvuge n'ibindi ashinzwe n'umunyamabanga mukuru wa komite nkuru ya komite executive ya Rwanda Truth Commission, komisiyo ukuri Rwanda. Aha rero naho tugiye kujya mu bibazo byo kuvugisha ukuri dusanzwe twitwararika, dusanzwe nyine twaragize intego ikomeye cyane, tuyitoza ubwacu, tuyitoza n'abanyarwanda. Muvandimwe Theogene, rero ijambo ni ryawe. Nagira ngo uramutse abakunzi baradishakwe, ari nako nihanganisha abanyarwanda kubera nyine kuno kwezi turimo n'icyo kubibutsa. Nagira ngo rero niba uriho unyumva ufate mikoro nyine ukora ibyo maze kugusaba. Ijambo ni ryawe. Uranyumva Joseph? Ndakumva neza cyane. Ibibazo bya tekiniki rero wari ufite impungenge ko bishobora kuba byakubangamiye, ndumva bitakiriho. Ntabwo bikiriho. Murakomeye iwanyu aho? Turaho, turashimira Imana. Ubwo nyine nk'uko umpaye ijambo mbanze nk'ukuntu twatangiye uku kwezi, ukwezi kwa kane n'ukwezi kw'amaganya, kw'amarira, ukwezi ko kwibuka abacu. Muribuka ko natwe twatangiranye n'uku kwezi muri iriya mihango iyo twari dufite i Buruseli mu Bubiligi, twifatanya n'abandi banyarwanda bose kwibuka amahano yagwiriye abanyarwanda bose nk'ukuntu maze kubivuga. Uku rero ni ukwezi koko abantu bakwiriye gusubiza amaso inyuma bakibuka ibi byose byatubayeho, ariko cyane cyane nk'ukuntu twebwe twabyiyemeje, no kongera mbese kumva ko dukwiriye gushyira hamwe mu kuvugisha ukuri kugira ngo twibuke bose, abanyarwanda bose baguye muri ubwo bwicanyi bwibasiye abanyarwanda, ari ubwakozwe na MRND-CDR, ari n'ubwakozwe na FPR-DMI. Ni ibihe rero byo kwibuka, ariko n'ibihe byo kuvuga ngo tuvugishe ukuri tugeze he, kandi tukuvuge dute, kandi tuganisha hehe. Ibyo rero nibyo mu by'ukuri Rwanda Truth Commission yiyemeje. Ariyo mpamvu twumva ko abanyarwanda twakomeza kwisuganya muri icyo gikorwa cyo kuvugisha ukuri. Ikindi ni ugusuhuza abakunzi ba radiyo Ishakwe, nawe kandi Joseph ngushimira na bagenzi bawe mukomeje gutanga umwanya wo gutuma abanyarwanda babona aho bavugira ibibari ku mutima, dore ko ari abari mu gihugu ari n'abari hanze yacyo. Ikintu cy'ubwoba cyadusakayemo, hari benshi bumva bari ku mutima badakwiriye kubivuga, ariko nibura abumva bafite ubwo butwari bwo kubivuga, tubaha radiyo Ishakwe ibaha umwanya wo kuvuga nyine ibibari ku mutima. ubwo nagira ngo nabo mbashimire kandi nshimira abakunzi ba radiyo Ishakwe. Ndagushimiye cyane nanjye muvandimwe Theogene, ndetse ndagushuhuje kandi nanjye ndakwihanganishije, nshuhuje ndetse n'abakunzi ba radiyo Ishakwe. Ikiganiro nk'uko twatangiye tubitero, twavuze ko cyitwa Theogene Rudasingwa aratanga ibitekerezo ku gitabo cya Judy River. Hashize ukwezi umunyamakuru ufite inkomoko yo muri Canada ngo utuye i Montreal witwa Judy River asohoye igitabo cyavuzwe cyane mu itangazamakuru, ndetse n'ubu kikaba kikivugwa. Icyo gitabo yise In Praise of Blood.
kiravuga ku bwicanyi ndengakamere FPRDM yakoreye abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu. Ubwicanyi icyo gitabo gisanga ari jenoside mu by'ukuri kigusha muri Rwanda Truth Commission no mu ishyaka ishakwe twemeje tuvuga yene ko ibyaha byakorewe abahutu dukurikije ubusesenguzi twakoze twifashishije inyandiko zinyuranye z'umuryango mpuzamahanga n'abashakashatsi banyuranye n'ubumenyi bwacu n'ubushakashatsi bwacu kuko nabwo turabufite. Duhereye kuri ibyo byose rero twemeje ko natwe ari jenoside kuko yakorewe abahutu, ndetse icyo gitabo gisohoka twaranabyishimiye. Tunabiganira kuri radiyo ishakwe nako itahuka nayo nkunda kubivuga ariko nitwe twayishinzwe nayo. Tubiganira kuri radiyo ishakwe tariki ya 26 z'ukwa gatatu hashize ukwezi z'ukwa gatatu gushize. Nagira ngo rero icyo gihe twaganiye kuri Giti kuko icyo gitabo gisohoka naho bashyize imbere ikibazo cyihariye cya komine Giti, aho nta mututsi n'umwe wishe ariko hakarimburwa imbaga nyinshi cyane y'abahutu bahereye kuri elite. Ibyo bikaba byarakozwe na FPRDM, tukaba ndetse twaranerekanye yuko Kayumba Nyamwasa nubwo bihakana icyo gihe ari koloneli, ndetse n'abantu bandi bari batoya nyine bari bamwungirije barimbuye imbaga haba muri Giti aho ngaho batari bagize umututsi n'umwe bakoraho rwose, bari bagerageje uko bashoboye kose, by'umwihariko Minisitiri Sebushumba barimbuye abahutu ku buryo rwose buteye isoni. Tuzagenda twarabivuze kuva kera, yemwe tukiri no muri New RNC turikiri kuri radiyo ihuriro twarigiye tubivuga, aho dufatanyije na bagenzi bacu muri Yemen nkubiri tugakora ishakwe Rwanda Freedom Movement, naho kuri radiyo ishakwe y'iryo shyaka dukomeza kuvuga ubwo bwicanyi bwa FPRDM, tutibagiye birumvikana n'ubwa MNDCD, ariko kuri ubwo bwicanyi bwa FPRDM tukavuga aho bwabereye hose n'ababukoze ndetse tukanatinda no kuri iyo Giti yerekana mu by'ukuri irega cyane FPRDM. Shuti rero Theogene Rudasingwa mbanze gusabe kuza kuri radiyo ishakwe gutanga nyine icyo gitabo, ibitekerezo byawe kuri icyo gitabo cya Judy Reven nacyo cyanakuzanye. Nibutse abari batwumva ko wagize imyanya inyuranye kandi ikomeye mu ishyaka rya FPR, kandi kuva witandukanye n'iryo shyaka, ishyaka witangiye cyane kandi wari ukomeyemo, utahwemye na gato kuvuga ko icyagutandukanyije naryo ari ugutatira amahame remezo n'indangagaciro zaryo, bitewe no kwigarurirwa n'agatsiko ka DMI. Utanatinyaga kuvuga ko kari kagizwe n'indobanure z'abatutsi bakomoka ahanini muri Uganda, nubwo nawe hakomokaga ntiwavuze uti ngiye kwifatanya n'aka gatsiko nyine duhishanye umuryango n'umwe mbiceceke, ngushimire rwose ubwo butwari. Ntiwahemye rero kwamagana ako gatsiko, haba kayogoje u Rwanda haba n'akandi kishe muri opposition, ariko gakomeje kwerekana ko icyo kagamije mu by'ukuri ari uko Kagame yavaho, ubundi ibintu bigakomeza nk'uko bisanzwe, business igakomeza as usual nyine muri FPRDM. Ibyo turwanya twahayereyeho turwanya tukimara kwitandukanya nabo, dukora New RNC, ariko na nyuma yaho dukomezanya na bagenzi bacu Aimini Nkubiri dushinga ishyaka ishakwe Rwanda Freedom Movement. Gutanga rero ibyo bitekerezo byawe ku gitabo cya Judy Reven, kandi rero nagira ngo nibutse ko mbere yo kugira ngo uze kuri radiyo ishakwe gutanga nyine ibyo bitekerezo, ejo bundi ku itariki ya 26 z'ukwa 2018 hashize iminsi 2 gusa, washyize ahagaragara inyandiko mu Cyongereza wari waraye wanditse, inyandiko wahaye inyito brief praise of critic of Judy Rivers in praise of blood, the crimes of the Rwandan Patriotic Front. Uraza kubisobanurwa mu Kinyarwanda, uzi neza ko Icyongereza cyanjye kigerwa ku mashyi ntakumva ntagize. Twongere tugushimire
twongere tugushimire iyo nyandiko wasohoye. Abanyarwanda benshi bumva icyongereza amaze gusoma, ariko abumva igifaransa bakaba nyine niba badogagira bakaba bitarashoboka, ariko ndahamya neza yuko muri iyi intervention yawe uri bubashe kumvisha bose bikuye muri iyo nyandiko ubwabyo, kuko nyine ni nacyo cyakuzanye, no kugira ngo nyine uvuge ibyo ushima kuri kiriya gitabo n'ibyo ukinengamo. Natinde rero twumva rwose ubanza wenda nanatinze, nagira ngo nguhe ijambo rwose, ubanze utangire usobanura iriya nyito iri muri ya nyandiko yawe, kuko inakubiyemo n'inyito iri mu gitabo, bityo rero abantu bumve rwose aho ibintu bigana, ubundi ufate ijambo rwose urigumane, nzajya nkubaza ari uko nyine bibaye ngombwa. Ijambo ni ryawe. murakoze muvandimwe Yosefu. Igitabo cy'uriya mudamu Judy Rever, inyito yacyo ni In Praise of Blood, The Crimes of the Rwandan Patriotic Front. In Praise of Blood, praise, ijambo praise, ngira ngo wamfasha nubwo icyongereza cyawe ari gikeya, ariko igifaransa cyanjye nacyo n'ikinyarwanda aba ari ukugerageza cyane. Praise, iyo tuvuga ngo praise God, ni nko gusingiza Imana, ni ugusingiza. Numva rero In Praise of Blood ni nko kuvuga ngo mu gusingiza amaraso ibyaha by'umuryango wa FPR Inkotanyi, mbese muri make, ariko cyane cyane icyo ngicyo In Praise of Blood bivuze mu gusingiza amaraso. Ni ku bantu basomye rero igitabo, iyo nyito aho Madame Rever ayivana, ni ukuvuga ngo mu byaha byo FPR, umuryango wa FPR Inkotanyi wakoze, aho kugira ngo nk'uko byagendekeye MRND-CDR, abakoze ibyaha bya jenoside bagakurikiranwa, bamwe bagahanwa, abandi bagomba kuba bari hirya no hino, hari aho bihishe, ariko bo ari mu gihugu, ari no mu rubuga mpuzamahanga, na biriya byabaye Arusha ICTR, barakurikiranwe, abakoze ibyaha, abashoboye gufatwa barabibazwa, bamwe baranabihanirwa. Ariko MRND-CDR ku ruhande rwa FPR, niyo DMI tuba tuvuga yari ku isonga ry'ibyo byaha mu by'ukuri, kuko nibo batsinze intambara, bafata igihugu, nibo bategeka, kandi kubera ko bakingiwe ikibaba cyane cyane n'iki gihugu cy'Abanyamerika, ariko umuntu atibagiwe n'Abongereza, cyabakingiye ikibaba ku buryo kugeza na n'ubu nta muntu n'umwe wigeze abazwa ibyo byaha bakoze kuva ari ibyo ngibyo byabaye imbere ya 1994, ari ibyabaye byo guhanura indege, ari ibyabaye mu Rwanda hirya no hino byo avuga mu gitabo, ari n'ibyabaye muri Kongo. Ibyo byose nta muntu n'umwe wo muri FPR DMI wigeze abazwa ibyo bibazo. Ni nkaho rero avuga ati abo bantu n'abandi bashyigikiye FPR DMI bisa nkaho gahunda yabo ari ugusingiza umuvu w'amaraso abanyarwanda bavuye icyo gihe cyose. Niho rero iyo nyito iva. Yosefu, sinzi niba aho ngaho wenda numvikanye neza, niba hari icyo washobora kumbazaho. Wumvikanye neza rwose. Barasingiza abamenyi b'amaraso, bakanywa musayi, n'iryo jambo ni warizanye. Barasingiza bakanywa musayi, yego, bamwe b'amaraso y'abahutu, cyane cyane yabo mu bwoko bw'abahutu, amaraso yamenwe na FPR DMI na MRND-CDR, yamennye amaraso y'abahutu batavuga rumwe na MRND-CDR, ariko ku bwinshi cyane FPR DMI yamennye amaraso y'abahutu kandi gasingizwa, bityo ayo maraso aho kuyabahanira barasingizwa rwose. Ndumva bivuze neza, ndagushimiye kandi urakoze Yosefu. Ikindi rero ndabona igitabo ni igitabo gikomeye cyane, ntabwo ari nko gusoma
bene bya bitabo twasomaga by'abantu bavanamo za film ibyo twita novels nk'ibyo nawe Joseph ukiri mutoya za Roma ntabwo ariko kimeze ni igitabo no mu nyandiko nasohoye nyine mvuga ko mu magambo make gusingiza ariko no gukritika no kunenga ibyo bimwe mu byo Revive yanditse muri icyo gitabo. Ndatangira nyine mvuga yuko ni n'igitabo mu by'ukuri kibabaje cyane kuko ni cyiza cyongera ibyo abanyarwanda baba bazi kuko nibo byabayeho, ntabwo ari inkuru mbarirano n'ibyabaye ku banyarwanda. Iyo igisoma rero uzi n'ibyabaye ku batutsi ukongeraho nyine n'ibi byabaye ku bahutu n'abatwa tutajya tunavuga nk'aho bo batakomerekeye muri ibyo bikorwa by'ubwicanyi, iyo ugisoma niho wongera kwibaza nk'aya ndirimbo iyo dukunda gushyiraho harya ni bazaruhira ubusa, sinibuka iyo ndirimbo Joseph ujya gukunda ivuga ngo mana yanjye uzampe uburambe nzashobore kurebaho ibintu iherezo ry'ibi bintu. Yego. Kuko iyo usomye igitabo uribaza uti amaherezo y'abanyarwanda ni ayahe, bikagutera mbese ikintu cyo uri umuntu usa nkaho ukunda kwiheba utabona imbere uko wateye, nibyo koko wavamo uvuga uti iby'abanyarwanda byararangiye nuko nguko bizahora. Ntabwo rero watangira wasoma igitabo kuva kuri page ya mbere kugeza ku ya nyuma amapaje 277 ngo ubure kubona ku ruhande rumwe ubugome bw'abanyarwanda, utudutsiko tw'abahutu n'udutsiko tw'abatutsi twayogoje u Rwanda, ariko unabonamo akababaro k'abanyarwanda gakomeye cyane kandi kuri buri munyarwanda wose. Niho ntangira n'iyo uko nasubije uko ngerageza gutanga ibyo bitekerezo ku gitabo cye, niho natangiriye. Icya kabiri cyo navuga ni uko byinshi byo bivugwa muri icyo gitabo Joseph wowe urabizi neza kuva twatandukana n'abantu bo muri RNC na mbere yaho, ndetse ibyo twari twaratangiye naho dutandukaniye nabo kugeza kuri aya magingo n'imiryango tubarizwamo aruriya utari uwa politiki y'urwo twita Rwanda Truth Commission, ari uwa politiki tubamo ishakwe Rwanda Freedom Movement, cyane cyane ariko kuri radiyo muri iyi myaka hafi igiye kuba ibiri kuva muri 2016 twatandukana na radiyo twabasigira radiyo itahuka tugatangira iyacu kugeza kuri aya magingo. Ibiganiro byerekana ubwicanyi bwa FPR-DMI, gusesengura mu mateka, keretse umuntu utarabikurikiranye cyangwa ngo arebe ibyo twagiye twandika muri iyo periode kugeza kuri aya magingo, nta kintu na kimwe cyanditse muri icyo gitabo, wenda ni bikeya cyane ubwo naba nihanukiriye cyane, ibirimo byinshi nibyo twagiye tuvuga. Ubwicanyi bwa mbere ya 1994, ibyihanurwa ry'indege, ibyabaye za Kibeho, ibyabaye muri Kongo, uribuka tutaravangana n'abagenzi bacu bakomokaga muri Yemen nkubiri, urabyibuka Joseph hafi umwaka wose nibyo twibanzeho, nibyo twavugaga kugeza kuri aya magingo. Icyo rero nagira ngo nkivuge kuko hari abantu nk'ubu ngubu hashimye iminsi ibiri ngira ngo wenda izo za emails zimwe urazibona, abandi nabanyandikira, abandi bambwira ngo bakabishima ngo ariko ngo hari ibyo banenga ngo kuki ngo Rudasingwa ngo ubu ngubu ari bwo ngo yibutse ngo kugira icyo avuga ngo Judy Reva ari uko abyanditse. Ariko nkibaza ariko abantu b'abanyarwanda nk'aba ngaba bakurikirana ibyo Rudasingwa yavuze, bakurikirana ibyo wenda bagenzi be bagiye bavuga iki gihe cyose kugeza kuri aya magingo, cyangwa barabyutse gusa kuko bumvise nka kwa kundi abantu bavugiye kuri bibiri. Ariko na mbere y'icyo gihe tugera mu kwa karindwi tuzakuza imyaka ibiri tudasiba kuri byo. None se ibyo ngibyo rero nagira ngo icyo nacyo ngishimangire abantu bacyumve yuko Judy Reva aje yunga muri byinshi byo twagiye tuvuga, ntabwo ari ikintu gishya avuze.
ibyo twebwe tutavuze ngo ubu ngubu twaba dukoraho reaction ngo tutarigeze tubivuga. N'uwaba yarasomye ibyo nagiye nandika haba mu bitabo cyangwa se mvuga muri za interview iki gihe cyose kuva tukiri no muri Rwanda National Congress mu ihuriro nyarwanda, ibyo byose no mu gitabo cyo amapaje 500 ibyinshi byo yandikamo hariya, ibyinshi biri muri icyo gitabo, ariko amushura yuko hari benshi bataranagisoma cyangwa batazi ko kinabaho, uretse ko cyo kiri no mu gifaransa kuri amazon.com. Ibyo ngibyo rero ni cyakabiri nagiye ngo mvuge yuko ibyo Judy Rever avuga muri icyo gitabo hari byinshi byo tumaze igihe kirekire tuvuga. Ni nabyo mu by'ukuri ntangiriraho namushimira we nk'umuntu, kuko iyo urebye ukuntu yanditse icyo gitabo, aho yagiye, uko yagiye muri Kongo, uko yabonye iyicwa ry'abanyarwanda, abo yavuganye nabo, ukabona nawe ku giti cye nk'umuntu n'umuryango we gukurikirana amateka y'u Rwanda no kuyandika, ni ibintu birimo risiki zihambaye cyane. Ntibiba ku banyarwanda gusa, no ku banyamahanga bagerageza kuvuga iyo nkuru, cyane cyane bavugisha ukuri, biviramo za risiki zihambaye, guhigwa kugira ngo bicwe nk'abanyarwanda, mbese nk'ukuntu Kagame amenyereye kwica abanyarwanda, uretse ko abanyamahanga bo baba bafite na protection yo twebwe tudafite. Ariko izo za risiki ku muntu ugerageza kuvugisha ukuri, nawe ubwe urabibona ko byamugizeho ingaruka ku giti cye ndetse n'umuryango we. Mu by'ukuri umuntu yavuga ko nawe yagize ubutwari kugira ngo ye gupfukiranwa, ibyazi ashobore kubisangira n'abantu bose ku isi, harimo natwe abanyarwanda, no kugerageza kuvugira abatagira kivugira, cyane cyane ko ubwo nyine nk'ukuntu akomeza kubivuga nk'iyo titre y'igitabo cye, abenshi cyane cyane muri ibyo bihangange bashishikarizwa no gusingiza mbese abicanyi. Ibyo rero ndabivuga muri iyo nyandiko yanjye. Igitabo sinakivugaho byinshi, ariko wenda reka muri iki kiganiro mvugeho ibintu 4 byo nanenze ku gitabo, nabyo mu by'ukuri byagenda bizasaba n'ibindi biganiro nk'ibyo dukomeje gukora kuri radiyo Ishakwe n'ahandi tugenda tuganira n'abanyarwanda. Icya mbere cyo nanenze kuri icyo gitabo ni ukuvuga, usa nkaho ubona nako si ugusa nkaho mu gitabo Judy Rever aravuga yuko mu by'ukuri FPR, umuryango wa FPR Inkotanyi, waje ufite gahunda, ufite policy, cyangwa se icyo mu gifaransa ngira ngo mwita politique, niko Joseph, politique, yego politique, yo gukora genocide no kwica abahutu. Icyo nicyo ntangiriraho rwose guhakana. Ntabwo ari wo muryango nagiyemo itariki 2 z'ukwezi kwa 10 muri 1990, ntaho na hamwe mu byo uwo muryango wavugaga, wanditse, namwe Yosefu abakurikiranaga uwo muryango muri hanze yawo, muri mu Rwanda cyangwa hanze yawo, ntabwo ukundaga nta kintu bavuga. Ntabwo ari ikintu mwavuze ngo abatutsi FPR Inkotanyi baje kwica abahutu. None se twari kubikundira iki? Bamwe turi n'abahutu, uretse ko n'abatutsi mwari kubikundira iki? Ntacyo twari kubikunda. Yego, aho ngaho rero ntabwo byari. Natanze igisobanuro cy'uko mu by'ukuri hariho ibintu byo mu mateka, muri rusange, mateka y'ibihugu, mateka y'abantu, hari ibintu abantu bita accidents of history, n'izagisida ziva mu mateka. Kuba umuntu nka Fred Rwigema Generali wari uzwiho gukundwa n'abantu, akaba azwiho ko ari umuntu wari umaze igihe kirekire yagiye muri ibyo bintu bya politiki no kubohoza ibihugu, yaragiye muri za Tanzania, ajya za Mozambique, azana n'izo ngabo zo kwa Museveni. Ni umuntu mbese wari warinjiwe n'ayo mateka yo kuvuga ko
hari igihe abantu bagera bakibohoza bagakoresha n'ingufu za gisirikare kwibohoza, ariko izo ngufu za gisirikare zishyigikiye politike runaka cyangwa se viziyo runaka. Abazi Fred Rwigema ntabwo twari tuziranye kuko ntabwo nari muri uwo muryango, ariko abamuzi nicyo bamuvugagaho kandi nacyo yabereye ku isonga y'icyo gikorwa cyo muri 1990 aza gupfa intambara igitangira. Ibyo rero gupfa kwe bikurikirana na Bunyenyezi, bikurikirana na Bayingana. Impfu z'abo bantu nazo mu by'ukuri abenshi bashyira kuri Kagame. Mfite uko jyewe mbibona, ariko nabyo ni ibintu byo ushobora gushyira inkuru hamwe ukavuga uti jye mbona byaragenze bityo, wenda tuzagira ikindi gihe wenda uzambaza icyo kibazo mbwira abanyarwanda icyo ngitekerezaho Yosefu. Ariko impfu z'abo bagabo uko ari batatu zashushe nk'aho mbese zifunguye umuryango wo Kagame gufata ubutegetsi ashyigikiwe of course n'abanyayuganda, Museveni na murumuna we Sale. Noneho wa muntu wari waragaragaje ubugome bwe muri Ruwero Triangle, naho bari baragaragaje ubugome bwo kwica abahutu baba b'abarundi cyangwa abanyarwanda muri za Ruwero Triangle, umuntu wari waragize ubugome kugeza igihe bamwitira Pilato, umuntu wari uzwi nk'umwe mu bayobozi bakuru ba DMI muri Uganda n'ubwicanyi nabo bakoraga icyo gihe. Uwo muntu noneho aba ari we uba umukuru wa FPR, aba n'umukuru w'igisirikare cya Rwanda Patriotic Army. Ariko urumva ko yaje noneho yarazi ko abanyepolitiki abo batito Tutaremara ba Peter Bayingana benshi mu bakada batamukunda n'abasirikare batamukundaga, yaje mbese abaye umukuru wa politiki n'umukuru w'igisirikare, ariko abari mu gisirikare bo bakamandazi n'abandi mu politiki batamukunda. Noneho yaboneho akanya ko gushyira DMI hejuru y'uwo muryango wa politiki ndetse n'abo basirikare, ategekesha mbese DMI kuva icyo gihe. Ntibyabaye mu munsi umwe cyangwa se mu mwaka umwe, ariko urumva iyo urebye kuva icyo gihe kugeza kuri aya magingo hafi buri mwaka niko DMI yagiye yikonsolida, ariyo mbese ikora ibyo ishatse, ibyo Kagame ashatse akaba ari byo FPR ikurikira, akaba ari byo n'abasirikare bakurikira. Icyo ngicyo ni ngombwa wenda tuzongera tugisubireho nako sino, ariko nibyo dukunze gusobanura, sinabwo bwa mbere nsobanura icyo kintu. Kuvuga rero ngo FPR yaje ifite politiki yo kuza kwica abahutu, yo gukora genocide, ngo yaje iherekejwe ngo n'abanyamerika nk'ukuntu njya mbyumva bamwe mu bantu mbese batsinzwe intambara muri 1994, ni ukuvuga MND Cederi n'abandi bari bafite izo za ideology za gihutu ziteye zityo, badashaka kwemera iyo reality, bakibagirwa yuko impinduramatwara yari ikenewe muri 1990 nk'ukuntu yari ikenewe muri 1959, nk'ukuntu ikenewe uyu munsi muri 2018. Icyo n'ubu ngubu hagize ibindi bivuga biti ubu butegetsi tugiye kubukuraho. Sinzi ko ari benshi baririra ubu butegetsi uretse wenda babuvanyemo inyungu, ari abo banyabyaha cyangwa se abandi bafite izindi nyungu bagomba kuba bavana muri ubu butegetsi bwa Kagame na FPR DMI. Icyo ni icya mbere Yosefu nibandaho muri uko gutanga ibitekerezo mbese mu bintu byo nenga kuri ubwo butegetsi bwa muri iyo mvuga muri icyo gitabo nyine bivuga yuko FPR yaje yiyemeje kwica abahutu no gukora genocide. Icya kabiri nenga kuri ibyo ngibyo muri icyo gitabo nuko urabyibuka Yosefu, iriya period tumaze gusezerana amasezerano ya Arusha mu kwezi kwa 8, niba ari tariki 3 niba ari tariki 4 sinibuka neza, uribuka yuko kwa 8 kuzo kwa 8 kuva uwo munsi kugeza igihe
Kagame yatanze amabwiriza yo guhanura indege yaguyemo Habyarimana na Ntaryamira. Iyo ni period yo ububi bwa FPR-DMI n'ububi bwa MRND-CDR bwagaragariye cyane, kuko bose izo mpande zari zariyemeje yuko zigomba gukora ibishoboka byose kugira ngo amasezerano yarusha apfe. Ariko urumva muri iyo periode cyane cyane ibintu by'ibikorwa byabayemo byuzi neza. Mwakoze n'ikiganiro inshuro nyinshi Joseph na bagenzi bacu muvuga muri iyo periode abanyepolitike bishwe, abo ba Gapyisi, abo ba Bucyana, abo ba iyo periode mbese Bagatabazi n'abandi. Ibyo bikorwa nibyo kuko ari DMI yari bibereye ku isonga, ariko n'abarutwitsi bo muri MRND-CDR bari muri ibyo bikorwa cyane cyane bashakisha nyine ikintu kizatuma ayo masezerano apfa. DMI na Kagame bo muri FPR barabihishiraga ntibabivugaga, ariko muri MRND-CDR ari na Habyarimana ubwe ntabwo yigeze ahisha yuko ayo masezerano yarusha atayishimiye. Ikintu rero jewe nenga muri uko Judireva bivuga nuko avuga ngo DMI ngo yimfiltratinze interahamwe mbese na ziriya milisi zose ngo z'amashyaka harya zitwaga iziyenda, niba narabisomye mu gitabo. Hari inkuba zo muri MDR, hari abakombozi bo muri PSD, hari n'urubyiruko rwa Parti Liberal. Mu by'ukuri niyo mashyirahamwe y'urubyiruko yarazwi akomeye, abo muri MDR inkuba, abo abakombozi muri PSD n'abo muri urubyiruko rwa Parti Liberal nibo bari bakomeye mu by'ukuri. Yes. Nta bandi ngo rero none akaba izo nterahamwe za MRND n'impuzamugambi za CDR zo zaricaga. Hari n'abazigereranya bakora amakosa cyane, bakora amakosa nkana cyangwa se kubuswa, kuko kugereranya urwo rubyiruko rwa MDR n'urwa PSD n'urwa PER ukarugeranya n'interahamwe n'impuzamugambi ubeshye, kuko urwo rubyiruko rwarasahindaga narwo rwashobora gukubita abantu, gukubita nta hantu rwicaga ntirwicaga. Abo bari muri MRND-CDR rero ni ukuvuga interahamwe n'impuzamugambi zaricaga, zari zaratojwe kwica kandi zarabikoze zirica. Hajyagamo n'abajepe abo muri garde presidentielle nabo mu zindi za unité bakiyoberanya bakambara iyo myenda yabo ngabo, bakagenda nyine wanakopfora bagakura imbunda bakakwereka. Rwari urubyiruko rwatojwe kwica kandi rwaranabikoze, rwaje no kubikora nyine aho iyo ndege imaze guhanurirwa, ariko rwaranabikoze mbere kenshi cyane. Ibyo tuzagenda tubigarukaho, tujya tubivuga, ariko tuzagenda tunabigarukaho. Nako nagira ngo nongereho. Urakoze rwose, urakoze Joseph, kuko ibi urabizi kundusha. Kuvuga rero ngo FPR DMI kohereza abana b'abatutsi kugenda ngo bajye kwimfiltra interahamwe z'abahutu, ngo kwimfiltra MRND-CDR, ngo no kuba mu bikorwa byo kwica abatutsi, ngo no kwangisha no kurushaho kwangisha abahutu abatutsi. Jewe rwose icyo ngicyo ntabwo nkemera, nta nubwo nzigera nkemera, kubera ko iyo uzi uko FPR-DMI yari iteye abari bayirimo ni twebwe abatutsi. Abatutsi abari bayibereye ku isonga ni abatutsi bo muri Uganda, ariko abari bayirimo majority ya benshi bari bari muri abo barwanyi no muri izo za DMI no mu bikorwa byose bari abatutsi nyine bakomoka za Tanzania, bakomoka mu Burundi, bakomoka muri Zaire, Congo, yitwaga Zaire, abavaga hirya no hino ku isi bitabira ibyo bintu. Tekereza kuvuga Joseph ngo bohereje ngo abatutsi ngo kujya gufatanya n'interahamwe kwica abatutsi, ngo no gufatanya noneho ngo no kwigisha interahamwe n'abahutu ngo kurushaho kwanga. None se bashinze RTRM, bashinze Kangura yari service za service zo kwa Habyarimana. Kangura
rwose ndabizi neza ibyo ngibyo nanabikozeho ndi umushakashatsi wabyo ntabwo ari ibintu mbwirwa. RTRM nuko abashinze RTRM banagerageje no kwita ngo mbe muri ba membre fondateur ndabyanga, kandi nayo inturanye nayo nta metero ijana ntari zitandukanyije ibiro byanjye n'ibya RTRM. abayishinze twari tuzaranye neza, twaravuganaga hafi buri munsi, nanajyaga no muri studio tukaganira, bariya ba Kantano ndetse n'uri ku isonga yaryo buriya ndabivuga kuko ariho nanyumva ubu ngubu aho ari uriya Ferdinand Nahimana. Nabaga mubwira nti ibyo muriho murakora amahano kugeza no ku itariki, ndumva hari itariki ya 31 z'ukwa gatatu, hasigaye nk'iminsi 7 ngo indege ihanurwe. Naragiye narimvuye muri Tunisia, mvuye guhagarara rwose igihugu muri finale mu bintu bya finale by'imipira y'amaguru yo mu rwego rwa Afurika. Mvuye Tunis mu butumwa bwa leta, ariko nayo mpagariye federation, ariko nayo mfite mission ya leta. Mvuyeyo nari ngiye kuri banke de Kigali, ndeba mbona Nahimana Ferdinand ahagararanye na Zigira Nyirazo n'umudamu ndashatse kuvuga izina rye, wari ufite umugabo w'umukoroneri. Noneho nshaka kuganiriza Nahimana nkuko nsanzwe muganiza aho ngaho nyine muri RTRM. Ndagenda ndamukura, ubu nawe rero aranyumva rwose, reka ndamukura mushyira ku mpande, reka guhe iyo anecdote. Nsuza Zigira Nyirazo, nsuza n'uwo mudamu, ariko ntanamuvuga, nta n'impamvu ntanamuvuga, ni umudamu wa koroneri Uwihoreye, nyakwigendera yapfuye, yari yasubiye mu Rwanda, yitabye Imana. Uwo mudamu we yarahagararanye na Nahimana na Zigira Nyirazo, bahagararanye. Noneho nashakaga Nahimana ndamukura mushyira ku mpande, ariko nti Ferdinand, ntibi bintu murabona u Rwanda muri tare mu rworeka, aho turi ku itariki ya 31 z'ukwa gatatu, hasigaye icyumweru kimwe ngo iyo ndege ihanurwe, iminsi 6 iminsi 7. Arambwira ati Joseph, ati muri 72 abatutsi mu Burundi barimbuye abahutu kandi cooperation ntigeze ihagarara. Ibyo rwose ndabikubwiye na anecdote ntanze, twari tubigana naho Imana mukuruye muvanye iruhande rwa Zigira Nyezo harya amfasi ya Beka, hari na presidence nyine icyo gihe no presidence yari iri, bahagaze no rwose nambuka gahanda gato ko nengeye kuri banke, nambuka gahanda gato njya gushaka Nahimana ko twari dusanzwe tuganira. Ibi bintu muri nibiki nyuma yaho urumva ko ibyabaye ibyo bya RTRM nari nsanzwe mbanenga, nubwo nari mubwiye n'uwo munsi twongera guhura ku itariki ya 10 ku cyumweru, ku itariki ya 10 duhura muri ambassade yahiye ubwoba, turi nk'abantu 200, hari elite yose yabo muri MNDCD, ndetse ndababaza nti mweze mwaje gukora iki ko mutwitse igihugu hano muri ambassade y'Abafaransa, muri murakora iki? Ibyo ni ibintu bizwi, nabivuze mu ruhame. Nako niyo anecdote nagira ngo nkubwire yuko abantu muri MNDCD nibo bashinze ayo mahano ya RTRM, nibo bashinze Kangura. None se aho ngaho inkotanyi mwari murimo Theogene, nako nagira ngo nongereho. Urakoze cyane. Actionnaire wa mbere yitwa Habyarimana wa RTRM, actionnaire wa mbere wa RTRM yitwa Habyarimana Juvenal, abandi bitwa bakabuga, nta nkotanyi irimo muri ibyo ngibyo. Nibo bigisha urwangano ku buryo bwose, bakamaganwa n'isi. Ni ibintu nabyo nakozeho, ntabwo ari ibintu mbarirwa, nari mpari, nabaga ndiho mvugana nabo, mbabwira nti ibi bintu murimo babikindi baya ni inshuti zanjye gusa, twabaga tuzeranye kuba muri university. Indirimbo zabiKindi bazikundaga zari nziza, ariko ari amahano, ari uburozi. Nkabibwira abantu nizi ndirimbo n'uburozi. Ibyo bintu byose ni mwebwe inkotanyi mwagiye mukubwira bikindi kujya kwangisha abatutsi abahuta, avuga bibutsa nyine biya bya Karinga ngo n'ibintu by'ibishahu. Ibyo ni bya MNDCD, nta FPR yari irimo. Ibyo nabikozeho ubushakashatsi, ntabwo ari nabibanye nabyo. Ababikoze bari inshuti zanjye, twaganiraga tukanabitonganira. Ndangije mbikoraho ubushakashatsi, ntabwo ari byo ndiho mbwirwa, ntabwo abajudirive babizi na gatoya, ntitubinganya. Nako kanegdote nagira ngo ijambo rigiye komeza. No kongeraho, urakoze Joseph, no kongeraho. None se umututsi uko yabayeho kuva muri 59, kuva duhunze, uko twabayeho, ngira ngo abantu bageraho bakabyibagiza.
umuntu ngo arebe abatutsi uko babayeho mu Rwanda kuva muri 1959 kugeza muri 1994. Ibyo murabizi kundusha Joseph, nimwe muzi imibereho y'abatutsi mu Rwanda kugeza muri 1994. Ndabizi rwose. Ibyo rero cyane rero emerende sederi n'interahamwe ntabwo zari zikeneye umu expert wo kuza kubigisha kwanga abatutsi. Umututsi cyane kuza kubigisha ngo nibange bene wabo, ngo nibice bene wabo, ngo kubera iyo thesis bavuga ngo ndaza kukigarukaho mu mwanya, ngo kugira ngo mbese habeho akavuyo. Hanyuma muri iyo myaka 30 abatutsi bagiye bicwa barengana, bamwe batanazi n'ikitumye bapfa, bakabona barapfuye gusa bakicwa. Byari bimenyeye kwica umututsi, byari byarabaye umukino, niko ibintu byari bimeze rwose. Nawe ndavuga ibyo abaguye mu buhunzi bingana iki. Iyo test rero ya Gideriva rwose ntabwo nemeranya nayo, kandi ntabwo nzigera nemeranya nayo. Nakora ubushakashatsi akaduha ibimenyetso simusiga byerekana yuko abatutsi baje kwigisha interahamwe kwanga abatutsi, gufatanya n'interahamwe kwica abatutsi. Ubwo icyo gihe tuzavuga tuti noneho koko DMI nagahomamunwa, nubwo n'ubundi ari agahomamunwa. Ibyo si na ngombwa, kubera ko ibyo yakoraga muri icyo gihe nabyo, ubwicanyi yakoraga muri icyo gihe, uko yiteguraga ibikorwa by'ubwicanyi, nubwo yari yarakoze kuva muri za 90 muri ibyo bice byose byo FPR twarigaruriye ako gace, ako twayitaga sentimetero, iriya nyine iyo twabagamo iyo muri za Byumba. Byari ibibi ni nabyo Judireva atindaho, kandi by'ukuri ibyo byo turabyemera, kandi nibyo tugenda tunagarukaho natwe dutangira ubuhamya. Ariko icyo kuvuga yuko abatutsi bagiye gufatanya n'interahamwe kwigisha kwanga abatutsi no kubica, icyo sinemeranye nacyo. Icya gatatu Judireva yavuze ni mbese ngo ni structure y'ubwicanyi bwa FPR kuva muri 1993 kugeza igihe cy'abacengezi. Igihe cy'abacengezi kuva muri 1993, banza avuga mu kwezi kwa gatatu 1993 kugeza icyo gihe cy'abacengezi cyo muri za 1998. Ibyo ngicyo rero ikintu cyo ntemeranya na Judy cyane nuko aho ntangirira nuko avuga ngo sekretariya ya FPR ngo yo nari nkuriye, kuko anshyira muri iyo structure y'ubwo bwicanyi bwo kuva muri 1993 kugeza nyine muri iyo bihe by'abacengezi, akanshyira muri iyo structure. Ariko cyane akavuga yuko ngo sekretariya ya FPR ngo ariyo mbese yari ishinzwe guha ideology DMI n'izindi nzego z'ubutasi. Sinzi niza avuga izo ariyo, kuko iyo nzigewe ni DMI gusa. Ariko avuga yuko sekretariya ya FPR yo Theogene Rudasingwa yari akuriye, ariyo yatangaga ideology muri DMI n'izindi nzego z'ubutasi, igatanga na politike mbese yo DMI n'izo nzego zagomba kugenderaho. Icyo ngicyo rero umuntu uvuga ibintu nk'ibyo ni nkaho nuko atabizi, cyangwa se ababimubwiye, kandi nta handi yaba yarabivanye, n'ababimubwiye cyangwa se aho yabisomye, nuko atari ko byari biteye. Kuko muri icyo gisubizo natanze mu magambo make nagiye nerekana structure y'ukuntu FPR yari iteye, ko kuva Fred amaze gupfa mu by'ukuri habagaho structure izwi. Iyo structure izwi ya FPR ariyo structure ya politike, kuko mu mahame byavuga ko igisirikare kiri munsi ya politike, ko kiyoborwa n'abanyepolitike. Ni ukuvuga ko kuva muri 1990 nyine Kanyarengwe nka chairman niwe wari umukuru wa politike, ndetse byumvikana yuko n'igisirikare mwo cyabarizwaga. Ari nayo mpamvu Kagame yabaga ari vice president wa FPR, ariko akaba na chairman wa high command
ya RPA ariko byanditse ariko mu by'ukuri mu buryo buri informel nk'ukuntu bimeze ubu ngubu muri leta cyangwa se nk'ukuntu byari binameze na Pasiteri Bizimungu akiri perezida w'igihugu. Icyabaga kizwi nuko Kagame niwe uri hejuru y'iyo miryango yombi, ari uwo wa politiki ari n'uwo w'abasirikare, ariko akawuba hejuru kubera ko yategekeshaga iki? Yategekeshaga DMI. Kuvuga rero ngo sekretariya ngo ya ku ruhande rumwe ngo sekretariya ya FPR ngo niyo yari yatangaga ideology muri DMI, ngo igatanga politiki umurongo mbese wo DMI n'izindi nzego z'ubutasi bagenderaho, ngo ndetse ikaba yarananditse sinzi icyo ngicyo uramfasha kugisobanura Yosefu, ni nka secret code of conduct, iyo wayisobanura ute mu kinyarwanda Yosefu? ni ukuvuga ni code de conduite secret, ni ukuvuga ibintu mu by'ukuri bihishwe biri mu bantu nyine bigenewe gusa by'imyifatire uko abantu bagomba kwifata. Secret code ngo mbese y'ukuntu amabanga ya DMI cyane cyane ay'ubwicanyi agomba kubikwa. Waba yavuze mbese agapfa, urumva ko ari nicyo yageragezaga kuvuga. Icyo rero uko cya mbere mpakana ntemera nicyo cyo kuvuga ngo sekretariya iyo nari ndimo icyo gihe uko nyize ngo yatangaga ideology, ngo igatanga na politiki, amabwiriza igatanga na politiki, ngo ikaba yarananditse n'iyo nyandiko. Ibyo rwose ni ukubeshya nta biriho. Ariko si ikibazo hagati ya DMI na sekretariya icyavutse mbere y'ikindi ni ikihe? None sekretariya n'umubyeyi wa DMI. Reka nagusetse Yosefu, urumva jewe kuva ngiye mu gisirikare cya FPR itariki 2 z'ukwezi kwa 10 nagiye mu gutozwa ibya gisirikare ibyumweru 2 gusa. Mvayo ndi umuganga, nkaba muri za batayo mvura abana bacu babaga bakomeretse. Nibyo nakoze kugeza bakwigije kurasa akanya gatoya mu yandi magambo. Gufata Kalashnikov nuko barasa no kumuntu umuntu agendera muri za ibyumweru 2 nuko umuntu agomba kujya muri za section. Hari n'abaserije bajyaga bantangaho urugero banseka cyane, nkambara ingofero ya gisirikare nabi cyangwa byo ubona ukaba watekereza ngo ni ibintu byoroshye, ubona abasirikare badefira babwira ngo left right. Burya abantu ba intellectual hari ibintu yege nkabisobanya akantangaho urugero nabonye n'abagenzi bacu babigusekaga ngo Theogene ngo nta musirikare wari urimo ngo yagiye muri training ibyumweru 2. harimo abagenzi bacu twatandukanye bigize kubishyira mu binyamakuru, ndanabikubaza kuki se babishyiraga mu nseko iyo babimbaza ko nabyanditse no mu gitabo cyanjye n'igihe wowe wisekaga nerekana yuko nabaye umusivili, nzapfa ndi umusivili. Ibyo rwose bifitiye ishema. Bakugize amajoro gusa wagiye muri training ibyumweru 2. Yego. Aho kuba umusirikare umujenerali, aho kuba umujenerali cyangwa umusirikare wicana, rwose kuba umusivili ababinseka bazakomeze babinseke. Wakwemeruka umusirikare ugenda ubisobanya kubera ko wagize ibyigisho wize igihe gito cyane cy'ibyo byumweru 2. Oya ntabwo mu bindi kandi nabyo warabishoboye. Sinana nacyo kibazo cyane kuko nabo ngabo babinseka igisirikare bize ngo bize icyo kugira gute, icyo kwica. Ibyo nabyo ubishakamo ubuhanga, uretse ubuhanga bwo kwicana nyine no kubihisha bisaba ubugome bubi cyane n'imitima mibi cyane. Ariko icyo si cyo nagira ngo ntindeho cyane. Ni ukuvuga ngo kuva muri 1991 Kagame ansabye yuko njyana n'amajyambere muri 1991 i Buruseli, sinongeye kugaruka ku rugamba, uretse kurugarukaho gutanga raporo kwa Kagame kuri high command. Nta handi nigeze mbana n'abasirikare ngo njye ku rugamba, nta handi kuva kugeza igihe nabaye bangiriye umunyamabanga mukuru cyagiye nyine nyuma y'ibintu bya Arusha. FPR yabaye ishyaka
nibwo nabaye umunyamabanga mukuru nyuma yo ku itariki za 4 ukwezi kwa 8 1993 urumva rero ibyo rero Judy Revan nawe andega kuvuga ngo muri iyo FPR ngo muri icyo structure ya FPR ni mu secretary nari ndimo ngo nari urumva nijewe wari ushinzwe uko abivuga sinzi n'impamvu ari jewe yanavuze ntabwo ari jewe wenyine we n'umusivili muri bureau politique hejuru yanjye hari abo ba Kanyarengwe hari ba Mazimpaka hari ba Denis Police naye mfite abakomiseri hafi ngira ngo 8 cyangwa 9 hasi yanjye harimo bamwe muri abo batanga ubuhamya bitwa ba Furuma yari inspector general nubwo batamwemeraga gukora ibyo yari ashinzwe ni nk'akazi wari ushinzwe muri RNC yoze Furuma bari bamuhaye akazi ko kuba inspector general ariko bakamubuza kugakora urumva rero icyo ngicyo cyuko ndagihakana rwose nihanukiriye ndakinenga cyane kuko ntabwo ari ukuri kuvuga ngo secretary ngo yari ishinzwe ngo gutoza abakada mbese kujya mu bikorwa by'ubwicanyi ikabishinzwe ngo kwigisha DMI no gutanga amabwiriza muri DMI no gushyiraho inyandiko mbese z'ayo mabanga ukuntu abantu bagomba gushira ubwicanyi ibyo ntabwo ari byo ntabyo nigeze mbamo kandi nta bintu nk'ibyo ngibyo nzigera mbamo kuko ntabwo umutima wanjye ari kumeze kuba rero Judy Revan ese ufite abakozi banganiye bo kujya kugufasha kwigisha ibyo ngibyo nyine ariho avuga oya urumva ubwo ni ikindi nyuma secretary uko yari imeze ubwo mu kwezi kwa 8 ishyirwaho ibikorwa nyamukuru byabaye byo gushyigikira ibintu biri kuri sende kuko abanyepolitike bacu bari bagiye biteguye kujya muri ibyo bikorwa nyine byo gushyiraho leta y'abadepite abanyepolitike hari n'abari abasirikare nyine 600 niko tubivuga ariko baje kugera hafi mu barenga 2,000 aho bari infiltrate mu gihugu hirya no hino aho ngaho rero aho twasigaye twebwe ku murindi ubwo nayindi aho ngaho turaho mbese twirwa niyo bureau politique yanjye turaho mbese twebwe bamwe muri mwe dutekereza ko tujye kubishyaka tuzajya muri competition hamwe na za MDR na za mugakora nk'ishyaka urumva n'ibyo ikirere irashya twebwe niko twatekerezaga ariko ubu Kagame we afite uko yitekerereza yari afite za gahunda na DMI yego n'ibyo ngibyo twabagamo nizo activities twabayemo activities zo za diplomacy kuko muri icyo gihe urabyibuka Joseph ntubyibuka kuko ntiwari uhari ku murindi hari harabaye nayo ni nkari nk'Ikigali ntagiye habaga buri munsi hatabaga hari abadiplomati abo intumwa zo mu Bubiligi abantu bakomeye cyane abanyamerika abafaransa abaki bose baza mbese bavuga ngo abo bo muri za minwari ngo kudushyiraho pressure ngo twemere ko habaho leta y'inzibacyuho mu minsi ya nyuma bagerageza kudutamika ngo twemere CDR cyane ibyo ngibyo ndabyibuka umukuru w'abanyamerika n'abadiplomate reka nguhe anecdote imwe iyo nibutse cyane sinayanditse kuko hari byinshi tuzagira igihe cy'ibyo bintu byose ni byinshi by'umuntu yandika n'ibyo nanditse mu bitabo numva buri gihe nibuka ibintu numva nkwiriye nabyo kuba narabishyizemo Prudence Bushnell Deputy Assistant Secretary ushinzwe Afurika muri State Department y'Abanyamerika yaje aho ngaho ku murindi nari mu nama na Kagame barimo kuvuga ngo kuki uribuka ko hari igihe byageze Habyarimana yavuze ko CDR nayo igomba kujya muri leta FPR ikabyanga ubwo rero Prudence Bushnell yaje mbese ni kubera ko bari bazi influence badufiteho avuga yuko dukwiriye mu kwemera CDR kugira ngo leta ishobore kujyaho ndibuka Kagame hari byinshi byo Kagame n'umwicanyi ariko n'abicanyi hari igihe muri period bavuga ibintu ukumva bavugishije ukuri uretse ko ibyo yavugaga kuri CDR nibyo
wakavuze no nawe kuri umutegereze w'umututsi yes. Ariko yarabwiye Prudence Bushne ati Madam Secretary ati sinzi niba mu gihugu cyanyu mushobora kwemerera uriya muryango witwa Ku Klux Klan yes kuwemerera kuza muri leta yanyu. Ati mwayemerera undi atoye. Ati none se kuki mutubwira ngo twemerere CDR ngo ize muri leta? Ibyo bikorwa bya diplomasi nibyo nabagamo. Naherekeje Kagame kujya kubwira President Mwinyi wari facilitator uko Habyarimana na Emerende aribo bashyiraho amananiza. Nguhindi anecdote isekeje cyane kuko icyo gihe twari Kagame yari ataraba umukire cyane ngo ajye arara mu mahoteli akosha hafi amadolari 30,000 ijoro rimwe. Ahantu rero baducumbikiye hari mu gahoteli kabi ako ka leta ko badushyizemo n'abatanzaniya muri Tanzania hariya Dar es Salaam. None twicaye na Kagame muri ako karumu tujya tubona imbeba ikirya iva ahantu irahita yirukanka tuyireba. Nuko turavuga ngo reka tugerageze twishakira ahantu tujya kuba mu kandi gahoteli turahimuka. Ariko ndabyibuka muri iyo nama President Mwinyi yatwutse inabi cyane ngo nimwireba ngo nimureba aho mwavuye ngo none nimwebwe mushyiraho amananiza yo gushyiraho leta y'inzibacyuho. Ngibyo nibyo bikorwa n'abagamo muri iyo period yo kuva amasezerano yasinywa FPR yahinduka ishyaka. Twohereza abantu kuri SND, ibikorwa bya diplomasi badushyiragaho pressure no guhangana n'ibikorwa bya DMI. Kimwe mu byo nashyize muri iyi nyandiko nuko nibutse yuko ariyo period imwe mu bintu nagizeho ikibazo na DMI na Kayumba na Keke n'abantu b'abakada bari bakuriye abakada, kuko nibwo batangiye bagomba kuba bari barabyumvikanyeho na Kagame batangira guhungu impunzi za 59 kujya mu bya abahutu bavuyemo bari za Nyacyonga n'abandi bari bavanywe mu byabo batangira kwiha ibyabo no kubijyamo. Ntabizi na Kanyarengwa atabizi kuko nabiganiraho na Kanyarengwa agatekereza ati uyu ni umututsi mwene wabo. Yabiganireho na Kagame na DMI ndamuhakanira koko kandi n'ukuri nta kintu nari mbiziho. Mbibajije nsanga ari mbese ni fait accompli n'ibintu bari baragiyeho inama, ariko ntabwo byanejeje na gato. Ni kimwe mu bintu byo nigeze ntemeranya nawe kuko hari ukuntu byari biteganijwe gukorwa mu masezerano ya Arusha, hari nuko byari bikwiriye kuganirwaho muri bureau politique, nibura no mu buyobozi bukuru n'ubwo utabishyira no mu bandi bakomiseri. Urumva ni ibintu byo DMI na Kagame nabo bakayumba biyemeje gukora ariko batiriwe babitugishaho inama. Uko kwigabiza iby'abahutu bahungiye aho za Nyacyonga wabiha nk'uko kwezi kwa 1993. Urumva kuva muri iyo period rega twari muri za ceasefire. Ntabwo FPR abasirikare bacu nta gihe cyo kurwa uretse muri izo ntambara za nyuma ntitwigeze turwana cyane. So kuva iriya DMZ yabaho demilitarized zone tampon niko bayitaga, ibyo bihe byo muri za mirongo cyane nyuma yo gusinya amasezerano igihe cyo mu kwezi kwa 8 nibwo bwiyongereye cyane, ariko na mbere y'icyo gihe byari byaratangiye. Ariko impunzi za Nyacyonga ndumva ari ukubera cya gitero cyo ku itariki ya 8 z'ukwa kabiri 1993 yego n'icyo gihe niho umuntu yavuga ko nyine bahunze ku bwinshi abahutu muri turere twazabyumba bagahongera za Nyacyonga, niko niba nibuka neza. Yes, nibyo ngibyo. Icyo ngicyo rero ni ikintu cyo ntabwo nta strictly y'ubwicanyi niba na n'ubu uko FPR iteye uko ubona babazivamo bari hariya cyangwa bangarambe bariya nabangarambe nige nkiri directeur de cabinet wa Kagame
hari ibyo bintu byo kuvuga ngo mbere y'uko abantu bajya mu nama ya guverinoma, nama ya leta, n'abo bamakuza n'abandi abaminisitiri bo muri FPR bakajya guhurira muri secretariat, ibyo ni ukujijisha. Njye nanze no kubijya no mu minsi ya nyuma barabizi abo bangarambe na icyo gihe ni na Murigande wari secretary general, nanze kujya muri izo nama kuko nari nzi uko DMI ikora. Ukagenda ugahurirayo n'abanziza, ugahurirayo na Dani, ugahurirayo na James Kabarebe, ugahurirayo na Bakayumba na Bakeke, nabo ba minisitiri bafite amabwiriza bose bafite ahubwo DMI iba yabirangije na Kagame ikaza mbese kugira ngo ibiza kuvamo baze kubyitira urwego rwa politike rwa FPR rwabikoze. Ariko kuvuga ngo bazivamo ngo nangarambe ngo nibo baha amabwiriza DMI, ngo nibo bategeka abakada kujya kwica abahutu hirya no hino ku isi no muri Kongo, ni ukubeshya, ni ukubabeshyira. Siko bimeze. Ubwo ikindi gihe hari uzabacira urubanza avuga ati bazivamo nangarambe ni mwebwe mwari namwe mwatangaga amabwiriza kuri DMI ngo mujye kwica abahutu. Bazivamo yajya gutanga amabwiriza yo kwica abahutu? Yabiceceka, yabimenya akabiceceka, nk'ukuntu Kanyarengwe yabirwaye kugeza igihe apfuye apfanye agahinda n'imiryango barayishe, ikicwa n'interahamwe, ikicwa na FPR DMI. Nabo ba Sendashonga we n'intwari na Twagiramungu Sendashonga, Twagiramungu n'abandi bagenzi babo bavuye muri leta icyo gihe babaye intwari kuko barabibonye rugikubita, bavuga bati umuryango twinjiye si wa wundi twajyaga twumva ibyo abantu bavuga hanze aha ngaha, hari undi muryango ugenda mbese wica. Sendashonga bajyaga bavuga ngo yarafyetutse, ngo yarapinze, ariko bakavuga ngo yarafyetutse, ngo agenda ngo afite list ngo yereka buri muntu wese y'abahutu bapfuye. Nibwo butwari bwe. Nabo batwagira Mungu nibyo birwaga bavuga, nibyo byabatanga. Bagiye mu manama na ba Kagame nabo bakaremera, bavamo bavuga ngo iyo afanda kubita ngo Twagira Mungu na sete. Reba n'akagabo kangana nakubwo banza noneho nubahutse cyane kuvuga ngo Kagame ngo nakubite Twagira Mungu, sinzi ko amurusha n'intege, ari ukugwamiza, wenda bagwamizwa, ariko sinzi ko ngo kuki atamukubitiye ngo mu nama. Icyo kintu cyo kuvuga ngo secretariat ngo ya FPR ngo itanga politiki, igatanga amabwiriza, ikigisha abakada kugira atya, no. Ahubwo uko wabisobanura nk'ukuntu bisobanura mu nyandiko nuko FPR n'igisirikare muri rusange yari imirima yo DMI recruitingamo abigomba gukoresha mu buryo bw'ubwicanyi, baba abasirikare. Kandi abakada ubundi nyine uko twayaga muri FPR twavuga abakada ni abasirikare cyangwa se ni abasivili. Urumva rero ko DMI yasoromaga muri FPR, igasoroma mu gisirikare, igasoroma muri sosiyete nyarwanda, abatutsi, abahutu bayikorera, aribo yatozaga ibyo bikorwa by'ubwicanyi kuva icyo gihe no kugeza kuri aya magingo. Jewe nicyo ngicyo nasobanuye, ni icya gatatu mu bintu byo nagerageje gusobanura. Icya kane nagerageje gusobanura muri izo nyandiko bijyanye n'ibyo rero mvuga nyine ibyo nagiye nkora bijyanye n'uko ntigeze nemera n'ibyo bikorwa by'ubwicanyi n'imikorere ya DMI kuva muri Uganda, aho ntandukaniye na FPR DMI muri 2004, nkaza guhunga muri 2005, cyane cyane 2010. Ibyo nakoze icyo gihe byerekana ko no kuvugisha ukuri kwanjye ari ibyo kuvuga iby'indege, ari biriya Joseph urabyibuka ukuntu twatwaye ikirego gena nkiko tukiri muri ya platform ya FDU na RNC irahaye, uko ibyo umuntu yanditse, ibyo umuntu yavuze, ibyo kujya kwa Trevidic, ntabwo Trevidic yigeze amamagara nijyayo witumirije njyayo. Uriya mu mujuju wo muri Spain ntabwo yigeze ntumira n'igihe witumirije njyayo. ICTR narabasabye barinda bayikinga, ntibigeze bampa badashaka kumva.
badashaka kunyumva ibikorwa byose tubamo. Rwanda Truth Commission ko tuyikora muri Kanama 2016 wabaye uwa mbere mu kwiyandikisha mu bazabazwa, nanjye ndumva narakurikiyeho na Musonera nacyo nabyo byose. Wibuke ko natwe twabaye aba mbere yo gushyiraho list yabo twita ko kwemeza ko ari genocide, no gushyiraho list yabo twumva bo kwisonga, atari bose ariko tuvuga ko abo ngabo, sinibuka n'umubare wabo, ariko abo ba Kagame na ba Kayumba na ba Keke na ba James bajya kugira nko kuri 12, sinibuka nanjye umubare nka 12 abo twabavuze mbere yuko Judy Lever abavuga. So ikindi rero cyo kuri icyo ngicyo navuga nuko twebwe icyo dusaba kandi tuzakomeza guharanira nuko amaherezo hazabaho urukiko rw'abanyarwanda cyangwa se urukiko mpuzamahanga. Tuzaba ba mbere nk'ukuntu twabivuze kujya imbere y'urwo rukiko, maze rero abantu birirwa bashaka umutwe wa Rudasingwa, hari ibintu byo niriwe mbona bamwe bandika n'iki byose kuri izo mbuga n'icyo kuki Rudasingwa atagize ati nibategereze. Jewe navuze ko nzaba uwa mbere mu bantu bazajya gutanga ubwo buhamya. Reka dutegereze turebe niba ari abo bantu bo muri MNDCDR bavugira inyuma iyo ngiyo mu bikoni, ari abo bantu bo muri Bintore, bo muri MNDC, bo muri FPR DMI, baba mu gihugu cyangwa se bihishe muri ibi ngibi bya opposition hanze aha ngaha, nzarebe ko ari undi utinyuka ngo aze imbere y'abanyarwanda ngo avuge ati umunsi number 1 kurwo rukiko turaharanira. Nibyo tubamo Joseph, urabizi, kuva muri 2016 tuzakomeza kugeza igihe umwuka uzadushiriramo. Icya kabiri tukavuga ko tuzaba mbere y'urwo rukiko. Reka dutegereze turebe abo bandi bose ko bazatinyuka kuvuga nk'ibyo tuvuga. Abategereje rero abirirwa basaba umutwe wanjye ntawo bazabona nibategereze ibyo bihe by'izo nkiko. Ikindi rero narangirijeho mu kumusubiza uwo mudamu ni ukuvuga ko urabona mu gitabo cye ahanini abantu batanga ubuhamya ntibagaragara. Sinzi uko mu cyongereza tubita anonymous sources, sinzi uko mubita mwebwe mu gifaransa. Ni témoin anonyme. Source anonyme. Ibibazo by'u Rwanda cyane cyane bijyanye n'ubwicanyi ni ibibazo biremereye cyane. Ntabwo umuntu w'umunyarwanda cyangwa se w'umunyamahanga uvuga ko avugira ICTR cyangwa se akora mu ruriya rukiko mpuzamahanga rwa Arusha ashobora kwihanukira ngo avuge ati Rudasingwa n'abandi ni aba genocidaire, ariko ngo asabe Judy Lever w'intwari washoboye guhagarara ku byo yanditse, akandika ibintu nka biriya akabihagararaho n'ubutwari, ariko umunyarwanda cyangwa umunyamahanga wamuhaye iyo information, iyo nkuru, akavuga ngo arihisha, ntabwo ari bumenyekane. Oya, ntabwo ariko bimeze. Ntabwo ngutamugenzute abantu iyo dusaba accountability ya MNDCDR, tugasaba accountability ya FPR-DMI, Kagame n'izo ntutsi bagenzi be bayogoje u Rwanda bakica abahutu bagakora genocide y'abahutu, nabo ba MNDCDR bishe bakoze genocide y'abatutsi. Iyi accountability natwe turayisaba. Niyo mpamvu wowe Joseph ibyo wemera ubivugira kuri, urabyandika cyangwa se ukabivugira kuri radisha. Nanjye nuko, na Nkiko nuko, na Eugene nuko, na Musonera nuko, na 6 Musanga mfa n'aba bagenzi bacu dufatanyije n'abandi bagenda bahagarara ku byo bazi bakabisubiramo, byaba ngombwa bakabipfira, kandi hari benshi bamaze kubipfira. Ntabwo rero umuntu ashobora kuvuga ngo uko niba warababajije abantu 200, muri abo bantu 200 ababoneka akaba ari imbarwa, iyo story credibility yayo umuntu ayigiraho ikibazo. Ni ukuvuga ngo ibyo uvuga kuri story ikomeye nk'iyi iri mu rupfu cyangwa ubuzima, cyane cyane urupfu, kubera ko utanze bene iyo nkuru abizira, ibyo ngibyo abantu bagomba kubihagararaho. Ntabwo twagenda kuri ntuza abatema anonyme cyangwa se anonymous sources. Icyo nacyo nakigizeho ikibazo, wenda n'abandi bashobora kuba babifiteho ikibazo. Ni ibyo ngibyo ibyo bintu uko ari bine. Joseph, nagira ngo wenda muri iki kiganiro nkomozeho, tuzakomeza kubigiraho. Ikiganiro cya mbere nicyo
kijyanye kuvuga ngo FPR yaje ifite politiki yo gukora jenoside no kwica abahutu. Oya, ntabwo ari byo. Icya kabiri kuvuga ku bintu bya structure y'ubwicanyi, ubwicanyi bwa FPR-DMI, ivuga ko Secretariat General yo nari nkuriye ariyo yatangaga amabwiriza kuri DMI no gutanga amabwiriza mu bakadire bo kwicana. Ntabwo ari byo. Icya gatatu nicyo cyo kuvuga ngo DMI yadeployinze abatutsi mu nterahamwe kwangisha abahuta abatutsi ndetse no gufatanya n'izo nterahamwe kwica abatutsi. Icyo sinemeranye nacyo. N'icyo ngarambe cyo kuvuga ngo cyo abantu batanga ubuhamya ariko bagaguma bari anonymous, batagaragara. Icyo nacyo kigabanya kuri credibility y'ibivugwa. Ariko muri rusange twemeranya na Judy Reva, kuko tesi ye ni ukuvuga ko FPR-DMI yakoze genocide ku bahutu, kandi akavuga ko abanyamerika bayikingiye ikibaba, nakongeraho n'abongereza bayikingiye ikibaba ko kugeza kuri aya magingo, aho kugira ngo bayisabe ko bafashe mu gutuma ubwo bwicanyi bujya ahagaragara, ngo ababigizemo uruhare babihanirwe, ahubwo nyine ubwicanyi no kudahana byahawe intebe kugeza kuri aya magingo. Nacyo umuntu yashimira uwo mudamu Judy Reva mu gitabo cyanditse. Ndumva muri make ari uko nabivuga. Joseph, akabazo ka nyuma ndagushimiye cyane, nuko nyine ngomba kukubaza n'akabazo ka nyuma. Muvandimwe Theogene, wabaye koko umuntu ukomeye mu byiza muri FPR, kuko FPR imigambi yayo yari myiza rwose. Bavuga ngo yari mibi, ko n'intambara bashoje itari ifite impamvu, ntabwo twemeranywa nabo na gatoya. Nanjye magingo aya ngaya nubwo nzi ibyabaye byose, hari impamvu zumvikana zo kugira ngo hagabwe igitero ku Rwanda bikozwe na FPR. Ikindi cyo waje muri FPR wayijemo ku itariki ya 2 z'ukwa 10, niko wambwiye wari ufite ubundi irindi shyaka ritoya, niba nibuka wari urimo, ariko nyuma yaho tuzaba twongera kubiganiraho. Yego, ino wabivuga wenda ne kuko nari mfite agashyaka ko nari narise ngo ni Florina, Front de Liberation Nationale, nari nabishyize no mu Gifaransa. Okay. Tegereza najya bakagucyura nako njya mbibona, niko njya mbibona, sinenze nuko kwita. Ariko sibyo babicyurira umuntu, ubwo ko nabwo umuntu ari nkiri umusore. Ari byiza ahubwo. Nigeze no gufata igare na mugenzi wanjye yitabye n'Imana, umugabo mucuti wanjye cyane, niwo muntu inshuti magana ari mfite, twari twabifatanyije, witwaga Nzirimo n'abana be imfubyi yasize. N'abana banjye nabafashije kujya mu mashuri, bararangije bakora aho ngaho. Nizere ko kubavuga bitabashyira mu bibazo. Dufata igare turagenda tunyura za Nshongereza, iyo ngiyo turagenda hafi n'umupaka n'u Rwanda, twagiye gukora reconnaissance ngo aho tuzagabira ibitero. Gucengeza iyo Florina yanyu. Ibyo narabyanditse, ariko nuko abo ngabo babindegura. Ariko se wanegura umuntu ufite igitekerezo nk'icyo? Nicyo kikwereka uko bari bateye icyo gihe, kandi nta na cyahindutse. Muciye mu ijambo unyibukije ibyo ngibyo nyine. Nta kibazo, bagushatse kuko babonaga ari umuntu ufite ibitekerezo bihambaye bikomeye bakeneye, kandi ntibibeshye. Hagati aho ngaho unamaze kureba ibyo bakora ukumva bimaze ku rwose, umaze kuzinukwa nabyo, waraje dukora RNC mu kwezi. Nzi bwanjye uruhare wagizemo, ndetse ni nawe watumobilije. Ntabwo ari bakayumba ntawe ari kumubirizwa na Kayumba, tuzi ibyo yakoze ngo azemere. Uratumobiliza, dukora RNC, tuyiha izina twese. Dukora na radiyo Itahuka, tuyiha izina kubera ibikorwa twakoraga. Uri ku isonga ryabyo rwose, ntabwo ari uko ntacyo ndiho ngusaba.
noneho nyuma yaho byanze turavuga tuti ibi bintu ntawe bihuriye n'ibyo twari twaratekereje, bimaze kwigarurirwa n'agatsiko wisa k'abatutsi, ukabivuga kuri BBC, bamwe ndetse bakavuga ngo wavuze amagambo mabi, ariko twe tuyasubiramo na Musoni buri gihe, ahubwo nawe nzagusaba rimwe kuza kuyasubiramo kuko ibyo yavugaga byari ukuri. Ntekereza ko nawe gatsiko k'abatutsi ndetse ariko kagiye kuyobya Judy Reva kakamwandikisha ibyo bintu bigabanura ibintu bikomeye icyo gitabo kigaragaza, twumvikanaho nk'iyo jenoside yakorewe abahutu, ariko bajya muri izo za structure bakabeshya, wenda bakanibwira yuko kuri radiyo ishakwe tuzareka kuvuga FPRDMI. Ntabwo tuzareka kuvuga FPRDMI, igitabo kisohoka natwe twavuze rwose, twaragifashije, tujya kuri radiyo yacu, kandi tuzakomeza kugenda turebamo ibintu biri byo tubivuge. Gusa rero akabazo nongeye kukubaza, kuko na nyuma yaho twakoze n'andi mashyaka, New RNC na radiyo yayo Ihuriro, dukora Ishakwe RFM na RFM mvuze mu cyongereza cyanyu, ndetse na radiyo yayo Ishakwe ino uvugiraho. Buri gihe rero wowe uba witeguye kuza gusobanura, kandi niyo ndangagaciro yacu. Mbese nka Kayumba wategetse DMI unatinya mu bintu byose yavuga muri studio, niko abantu bashaka wiki umutwe wanjye bawushaka wiki, kandi abo nabo kwa Kayumba batinya kuba Kayumba yategetse DMI. Kuki Kayumba na Rutayumba bari kumwe batikiza abahutu aho za Giti n'ahandi hose mu Rwanda, mu gihugu cyose? Kuki batabahamagara ngo babaze ukuntu mwakoranaga? Bazahamagaye na Kayumba babaze ukuntu wamuhaga amabwiriza ari wabigishije ubwenge bwo kwica. Yego, ndagira ngo mbwire ba Serge Ndayizeye, ba Jean Paul Toye, ugize neza, ndetse nawe muri MRNDCDR bo muri FDI, bariya bantu ba Gaspard Musabyimana, bazahamagare Kayumba, noneho babaze Kayumba bati ese Rudasingwa niba bigishe kwica? Nicyo nagira ngo turangirizeho, akabi gasekwa nta keza. Ugize neza, kuko hari ibintu bibiri nshaka gusorezaho. Yego, kubera ko hari ibintu njya mbona abantu baba bamwe mbese kandi bize bakomeye cyane, baba cyane nyine muri miliye z'abahutu. Ndahamya yuko abenshi ari ababa bafite sympathy kuri izo za ideology za MNDCDR, cyangwa se bafite ububabare ko batakaje leta. Niyo mpamvu ba Eugene namwe mwamaze igihe kiremwe murimo kwibaza kuri cya kibazo nyamukuru ngo abahutu batakaje ubutegetsi bate, aho kugira ngo bakore iyo self critique, mu introspection cyangwa se introspection. No muntu ku giti cye, burya iyo wakoze ikosa ikiba gusubiza amaso inyuma, ko ushobora gukomeza ukora iryo kosa. Ariko abavuga ngo kuki Rudasingwa byibutse nyuma y'imyaka 10, nyuma y'imyaka 25, jyewe nshimira Imana ahubwo ko yampaye n'ubwo bushishozi bwo gutekereza ngo nitandukanye n'ubwo butwari bwo kuza ukabivuga. Ariko nagira ngo ndaza commentinga kuri icyo maze kuvuga Joseph, ariko maze kuvuga ibintu bibiri kugira ngo umunyarwanda wese ubyumva, yaba ari uwo muri MRNDCDR, yaba ari uwo muri FPRDMI, waba ari umuhutu, umututsi cyangwa umutu. Ibintu ni bibiri. Icya mbere, nta kwishinja na guke mfite cyangwa se kubona akora regret ngo muri 90 nafashe intwaro mfatanya n'abandi banyarwanda gutera u Rwanda. Icyo kintu sinzigera ngisabira imbabazi, kubera ko ni ikintu igihe cyari kigeze, ibibazo abanyarwanda bari bafite, ubuhunzi twari tumazemo imyaka 30, sinibuka niba ari 30 cyangwa se uko ingana, yari 30. Yewe numvaga mfite uburenganzira nk'umunyarwanda kwifatanya n'abandi banyarwanda bwo kurangiza ako karengane k'abanyarwanda bari bafite mu gihugu n'abari impunzi hanze y'igihugu. Icyo sinzigera ngisabira imbabazi. Niba ari ukinyangira azakinyangire, ariko icyo sinzigera ngisabira imbabazi. Icya kabiri, Yosefu
wari mu Rwanda muri 1991 ureba ubwicanyi bwo mwarimo icyo gihe cyagiye abantu batangiye kwica nyuma y'ihanurwa ry'indege. yego uzi ubwicanyi interahamwe zarimo zikora icyo gihe, uko muzi interahamwe, iyo interahamwe ziza gutsinda iriya ntambara mwese muba mugihumeka ubu ngubu muba muriho. ntabwo interahamwe ziba zarayogoje u Rwanda kurusha uko FPR yaruyogoje ubu ngubu. ukuri rwose. kuba rero ikindi nongera kuvuga kugira ngo ndabizi ubwo kiraza kubyutsa byinshi nka kwa kundi navuze ntaho aka gatsiko ka bibyuke ariko reka mbivuge hakiri kare kuko ntacyo ndimo gusaba, nta majwi ndimo gusaba, nta bindi ndimo gusaba. Umuntu avuga uko atekereza, umpiga ngo anyice nka Kagame akomeze kuko ntacyo navuga cyamunogera. Abo bantu bo muri MND-CDR bihishe hirya no hino ntacyo navuga gishobora kubanyura, ariko aho kugira ngo interahamwe zitsinde aba arizo zitegeka u Rwanda muri 1994 cya gihe, jewe mprefera yuko FPR yayitsinze igategeka igihugu cyo gihe. Icyo ngicyo gisobanuye neza kugira ngo ucyumva acyumve. Wowe sinzi nawe ndakikubaza Yosefu, aho kugira ngo FPR itsinde cyangwa interahamwe zitsinde wari guhitamo iki cyo gihe? Interahamwe zagombaga gutsindwa, iyo tuza kugira amahirwe zari gutsindwa n'abandi batari FPR, ariko interahamwe zagombaga gutsindwa rwose. Yagomba gutsindwa. Nabonye harimo n'abikomye Twagiramungu ngo yaravuze ngo ni abanazi, bari abanazi. Harimo n'ababinyandikiye bambwira nyine ngo dufatanye kugaya Twagiramungu kuko ngo kuri icyo gihe nyine mu gihe interahamwe zari zimaze gutsindwa ngo yaravuze ngo ni abanazi. Mbisubiremo, bari abanazi. Nagira ngo rwose nunge mu ryawe komeza. Icyo gihe Twagiramungu yakoze the right decision. Abenshi muri twebwe twakoze the right decision kandi dushyiramo imbaraga zose kugira ngo dutsinde izo nterahamwe. Ikosa ririho n'ubu ngubu nyine ariyo mpamvu turimo gutanga ibyiru tugomba gukora amanywa nijoro kugira ngo ibyo bintu bizajya hagaragara, nuko FPR nuko DMI Kagame n'ako gatsiko ke ka DMI k'abo batutsi bahemukiye benshi, majority muri FPR, umuryango wa FPR babikora mu cyayenge bahemukira igisirikare. Abo basirikare bose mubona hariya ntabwo ari uko bose babaga mu bikorwa by'urwicanyi, bahemukira abanyepolitike baje kwifatanya natwe, bahemukira abanyarwanda muri rusange, kandi bari bafite opportunity yo gukosora, ariko ahubwo DMI yo yatangiye kera iri muri ibyo bikorwa by'ubwicanyi ibihisha. Abenshi mbese urumva twakoreraga DMI abenshi tutanabizi, abenshi muri abo bantu batabizi ko ariko bimeze, urabyumva. Ariko icyuko interahamwe zagomba gutsindwa rwose, kuvuga ngo umuntu agomba ngo korogerita interahamwe ntabwo interahamwe zagombaga gufata leta. Ubutegetsi bwari bwageze hariya, ubutegetsi icyo buberaho kurusha abareberi bo bashaka ibyo baba bakoresha byose kugira ngo bagere ku butegetsi, kandi nibyo urebye Kagame nta n'ubazi n'ibyo wakoze ntibimenyekana. Yego. Ako gatsiko k'abasirikare urebye Kagame we nicyo yaragamije imbere gufata ubutegetsi. Abari bafite responsabilité ya mbere yo kurinda abatutsi ni MND-CDR, ntabwo ari FPR DMI. Hagati aho turye tunabisubira responsabilité nabari ku butegetsi mu gihugu ya mbere. Nagira ngo ibyo bintu uko ari bibiri Yosefu mbishyire kuri record, ubwo mpaye umuriro abazi kuvumbika bavumbike, ariko kuba nari mu gitero cyo muri 1990 nta mbabazi mbisabira. Kuba nayo muryango wa FPR ugatsinda interahamwe, ibyo rwose nabyo nta mbabazi mbisabira. Ikimbabaza nicyo mfiteho regret nuko ibyo bikorwa byose byabaye bikadutwara igihe kugira ngo tubishyire ahagaragara, ariko nabyo niko ibihe byo twayemo niko byari biteye. Kuba DMI yarakoze ibikorwa nka biriya tukagenda tubishukirwa igihe gishize, kuko iyo utari mu bikorwa ntabwo biragoye
kuko ukuntu DMA ikorwa tuzarushaho no kwandika no gufuturira abanyarwanda uko DMA yakoze kuva muri Uganda kugeza kuri aya magingo. Ibyo tuzabikora rwose kandi muvuga ibyo muzi munabihagazeho mutabivuga muri anonymous umuryango wa FPR kuba baye muri ibyo bikorwa bihishwa na DMA iki gihe cyose kandi turimo turi abayobozi. Niyo mpamvu nkanjye nabisaba imbabazi, nta n'abandi baranabikora. None se nsaba imbabazi muri ya nyandiko nanditse Yosefu mvuga iby'indege ya Habyarimana, nibuka ko nasabye imbabazi nkasaba n'iyo miryango. Ndabyibuka neza cyane, ndabyibuka. Nkahamagara na madamu Habyarimana, nkashakisha na madamu Ntaryamira n'abana ba Habyarimana, nkabashakisha kwerekana yuko ibyo bintu mbisabira imbabazi atari uko nabikoze, ariko iyo iri mu muryango nk'uwo nguwo amaherezo amakosa agakorwa nk'ayo ngaho hari responsibility uba yafiteho. Niyo mpamvu jewe nafashe ya mbere ngira ngo ndumwe mu banyarwanda bashoboye kugeza aho ngaho. Muri RNC undi wabikoze, muri twebwe uko twari bane cyane cyane bari bakomeye muri RNC undi ninde Joseph wanyibutse. Nawe nzi kandi ndibuka ko najya mbwira bari abaturuzi b'ibindi b'abahutu nabo bari bakomeye muri Amerende nkabwa nti mbese kuki mwebwe mutavuga ibyakozwe na MNDCD n'umunsi n'umwe, ariko kugeza amagingo aya ngaba baracyatereye agati mu ryinyo, ahubwo bavuga ubwiza bwa MNDCD nabo bakomeza gutanga izo zateze z'uko FPR kuba yarateye ari ryo shyano, ko ndetse interahamwe zitabayeho ari uko zashutswe ngo nizo za DMA. Ibyo bintu byose mu by'ukuri nibyo byonona cyane impaka twiyemeje zo kugira ngo zigere ku ukuri kuzunga abanyarwanda. Nagira ngo rero nongere nsubiremo nabo nibaze kuri radio bavuge ibya MNDCD, bavuye ukuntu abatutsi babashutse bo muri FPR DMA. Niba bataragiraga ubwenge baze babisobanure, ndetse duhamagare n'uwari ukuriye DMA ariwe Kayumba Nyamwasa n'abari bamwungirije bandi nka bari ba Rutayomba, ariko harimo n'abandi bamwungirije ko abo bari kumwe nabo ngabo, n'abandi nka ba Micombero bakoraga iperereza barimbura abantu muri kariya karere karimo CND hariya iriya ntuziriya batayo. Ejo bundi mu kurangiza rwose hari umwana ngo anecdote abantu bo muri jambo iceberg. Ejo bundi hari umuhungu witwa Niyibizi bari Thierry bari Olivier n'Ikerubanza sinibuka neza, ngo wigaga ya za Kibeho, yaraje avuga ubuhamya bwe ukuntu yacitse ku icumu n'umuhutu. Aravuga rwose nkageze nko ku ni anecdote rekanye kubwire nawe yumve n'abari aho twumva bayumve. Avuga umwirondoro we ukuntu yacitse ku icumu n'umuhutu. Ati nigaga ati nari i Kigali ariko nigaga ku Gikongoro, ati ababyeyi banjye bakora muri Nshiri, nkomeza gutega amatwi numva icyo avuga. Ati mama yiciwe i Kigali, nkomeza kumva. Ati nitwa Niyibizi. Ayo mazina ya Niyibizi nze nk'abantu bakomeye b'abafonctionnaire bakomeye bitwa ba Niyibizi. Hari umustatisticien umudemographe wanyigishije witwa Niyibizi, irindi naryibagiwe. Hakabona Niyibizi Stani wari umubasketteur ukomeye, yari umu-engineer agronome yategeka n'ama projet y'icyayi. Hakabona n'undi Niyibizi uriya Michel tuziranye. Noneho ndibaza arakomeza aravuga agera aho ngaho ageze muri icyo cyayi cyo muri Nshiri, mpita numva Niyibizi Stani wari no muri FDI, ariko je tuziranye kuva kera cyane. Yari umukinnyi wa basket n'umukinnyi wa volley, ariko yarandi imbere cyane. Natangiye wa mbere université ariho arangiza ari mu gatandatu wa université. Bamwiciye umugore we nari mbizi, bica n'abana. Histoire ye umwana yarabivuze nyine mpita nyibuka neza cyane, kuko FPR DMA nyine imaze nako iriya batayo indege imara kugwa biraye mu miryango y'abahutu, barayimara harya muri za Remera, uhereye harya ku ihonda rwa Sende barayimara. Barimo umuryango wo ngo nyine Niyibizi Stani, Imana muri ruko ryashira apfuye ejo bundi, aguye hariya muri Hollande.
twari tuziranye cyane kuva kera niga muri za groupe scolaire ninjira muri université yararangizaga, ariko umugore we Kampire Florence twiganaga mu ishuri rimwe muri université muri science économique. Uwo rero uwo musore uriho uvuga ubuzima ukuntu we uwo munyina nuvuga Kampire Florence n'abashiki be babiri n'akahererezi k'agahungu bishwe, sinigeze mbamenya abana, ariko Kampire Florence twariganye, nari muzi neza cyane kandi nubwo yapfuye nari narabyumvise, ariko bishwe n'abayaba micombero. Abantu bagomba kubaza n'imicombero number 1. Baravuga bati hari za liste, bakaza bafite liste bakatondagira, bakaza niko babisha ati bafite basoma liste nkuko abajepe babikoraga n'abandi nkabo ngo bagenda bica abantu bo muri MNDCDR bakuriwe n'abajepe, bagenda bica abantu bagafite amaliste. Niwe yaravuze ati izo nkotanyi zabaga zifite liste, babaga barakoze iperereza. Mu yandi magambo rero abantu nk'aba micombero kuko nibo babikoze aho ngaho bari muri CND hariya, nibajye baza basobanura ukuntu bishe iyo miryango. Uwo mugore nka Kampire Florence n'abana be babiri b'abakobwa ndetse n'agahererezi ngo kari gafite nk'imyaka 5, ibyo ni ishyano. Nabyumvise ejo bundi biri mu biganiro byanyuze mu kiyeki, ubanza byaranyuze kuri radio Inkingi. Ibyo byose iyo deba niyo twifuza kugira ngo kuri kumenyekane kuri ubwo bwicanyi kandi ababukoze babyemere bahanwe. Ijambo ni ryawe kugira ngo dusoze, twarengeje gatoya ijambo. Dusoze wenda nsoze mvuga ibingibi nuko tuzakomeza gushyigikira ibintu byo kuvugisha ukuri, ko nibyo